tubahaye ikaze ku buzima Info TV. Mu kiganiro cy'uyu munsi twifuje kuganira ku ndwara y'impatwe. Kwituma impatwe ni indwara itera benshi ikibazo cyo kujya kwituma bikabagora. Cyane cyane bigakunda kubagaragara ku bagore batwite. Ubu bukaba ari uburwayi abantu benshi badafite amakuru y'uburyo babwivura, uburyo bakoresha bakabwirinda, ndetse n'uburyo uburwayi bushobora kubibagiraho ingaruka mu gihe butivujwe neza. Wakora subscribe urice n'ubuzima Info TV umukirwa na byinshi kukwituma impatwe. Ubundi kwituma impatwe ni uburwayi bukunze gufata abantu benshi, aho umuntu ajya ku musarani agerageza kwituma ibikomeye bikamugora. Rimwe na rimwe ntibize cyangwa se byaza, hakaza akabumbe gato kumagaye kakaza kameze nk'ibuye. Ibi rero bikaba ari byo byitwa kwituma impatwe. Ibi bishobora kuvugwa utanakoresheje imiti yo kwa muganga, ukoresheje gusa ibintu bike turaza kubwira muri kino kiganiro. Kunywa amazi menshi, urya amafunguro yoroshye, nabyo ni mu bintu bimwe byagufasha kwirinda ndetse no kwivura buno burwayi. Hari impamvu nyinshi zitera buno burwayi, zirimo kurya ibiryo byumi byumagaye, umwuma, kudakora siporo, uburwayi bw'amara ndetse n'ibindi byinshi turibuze kusesengura no kuvimuza. Umuntu ufite uburwayi bwo kwituma impatwe bishobora kumutera ingaruka zirimo kuribwa mu nda, kugira ibibazo by'iseseme ndetse no kuruka rimwe na rimwe, ndetse akumva atanameze neza. Dore impamvu zitandukanye zitera uburwayi bwo kwituma impatwe. Hari impamvu zitandukanye zitera uburwayi, zirimo kurya ibiryo byomagaye bitarimo imboga cyangwa imbuto, ndetse burya no kwibanda mu biryo byakorewe mu nganda nabyo bishobora kugutera iki kibazo. Kudakora imyitozo ngororamubiri burya nabyo bishobora kugutera iki kibazo, kuko amara ntabwo aba akanguka neza ngo abashe gukora neza nyine akurinde kino kibazo. Gukoresha imiti imwe n'imwe nk'imiti y'ibinya, imiti y'ububabare ndetse n'imiti y'agahinda bishobora kugutera kino kibazo. Kutanywa amazi ahagije ukahorana umwuma nabyo bishobora kugutera ikibazo cy'impiswi cy'impatwe. Impinduka misemburo nko mu gihe umugore atwite burya nabyo bishobora kumutera kino kibazo. Indwara y'imyakura yumva cyane cyane nk'iyitwa multiple sclerosis cyangwa se kuba wakomeretse mu ruti rw'umugongo, burya nabyo bishobora kugutera ikibazo cyo kugira impatwe. Kuba ufite uburwayi cyane cyane uburwayi ufata mu mara nabyo burya ni mu bimwe byagutera kino kibazo cy'impatwe. Hari ibimenyetso rero umuntu ufite ikibazo cyo kwituma impatwe agaragaza, birimo kujya ku musarani kwituma bikamugora cyangwa se byanaza bikaza ari gakeya, akayituma ahatiriza ndetse akajya ku musarani mu kwituma bikomeye, hakaza akantu kameze nk'ibuye gakomeye cyane nako nyine kabanje kumugora. Kuribwa mu nda rimwe na rimwe kakanabyimba, kumva nyine mu nda huzuranye umwuka, nabyo ni mu bimenyetso byakugaragariza ko ufite ikibazo cy'impatwe. Kugira iseseme ndetse no gukomereka mu kibuno bitewe no kwituma bigoranye nabyo bishobora kuba ibimenyetso by'impatwe. Kunanirwa kwituma no kugira iseseme burya nabyo ni ibimenyetso byakwereka ko ufite uburwayi bwo kwituma impatwe. Kumva ufite umunaniro uhoraho ndetse wajya no ku musarani ukaba ushobora kwituma amaraso akaza, burya nabyo ni mu bimenyetso byakwereka ko ufite ikibazo cyo kwituma impatwe. Dore ibyago bikomeye indwara y'impatwe ishobora gutera ku muntu uyifite yatavuwe neza. Ibyo byago birimo gufatwa n'indwara ya hemoroide izwi nko kumurika, gukomereka mu kibuno, kwizinga kw'amara biturutse ku kumusuba umusarani waraheze mu nda ntusohoke, gukweduka kw'amara mu byitwa nk'ibizwi nka megakolo, ibibazo by'uburwayi mu ruhago rw'inkari biturutse nyine gukuba kwituma bitagenda neza, kw'amara ashobora kuza nyuma cyane cyane nk'ibizwi nka domino ania, amara nyine akaba ashobora kuza inyuma mu nyama zinda, gutakaza ubushake bwo kurya bigahoraho nabyo burya ni mu bintu bikaba n'ingaruka z'uko banyine ufite ikintu kibazo cyo kwituma impatwe. Ushobora kwibaza uti ni gute wakwivura kibuno burwayi? Hari uburyo butandukanye ushobora gukoresha kwivura buno burwayi, burimo kunywa amazi menshi. Burya kunywa amazi menshi bishobora kuvura kino kibazo cyo kugira impatwe
kubera ko burya ukagwa mu mazi bigenda byoroshye gogora bigatuma rena nagendana neza ndetse namara akabashya gusya neza ibyo twariye. Kurya imboga n'imbuto nabyo ni mu bintu byoroshya umusarani ndetse bikaba byana kuvura kino kibazo kubera ko burya imboga n'imbuto bibamo byitwa fibre bino bikaba byoroshya igogora rigatuma bigenda neza ndetse bikaba byana kuvura indwara ya constipation ariyo izwi nk'impatwe. Gukora imyitozo ngororamubiri bikangura amara nabyo rero bikaba byakuvura kino kibazo kubera ko bituma amara yongera gukora neza akabasha gutunganya umusarano biryo ugasohoka woroshye. Kwirinda ibiribwa bitera impatwe cyane cyane nk'amata, umuceri, akawunga ndetse n'ibindi bikomeye burya nabyo bishobora kugufasha kwivura ndetse no kwirinda uburwayi bw'impatwe. Gukoresha imiti yo kwa muganga mu gihe byose byanze mu buryo bumwe bushobora kukuvura buno burwayi cyane cyane hakoreshwa imiti izwi nka bizakudira ikaba ari imiti ivura buno burwayi bw'impatwe ariko si byiza ko wayikoresha igihe cyose ndetse na ukayakanayikoresha igihe kirekire. Gukoresha umutobe w'indimu nabyo ni mu bintu bigaragazwa n'abahanga ko bishobora kuvura kino kibazo cyo kugira impatwe aho umuntu anywa agakombe k'amazi kari mu muto w'indimu akaba ashobora no kunywa amazi y'akazuyaza yashizwemo k'agakombe nyine kashizwemo umutobe w'indimu. Dore rero ikibazo cy'impatwe ku mugore utwite. Muri rusange abagore batwite bakunda kwibasirwa n'ikibazo cyo kugira impatwe cyane cyane bigaterwa n'uko burya impinduka mu misemburo iyo batwite ishobora gutera kino kibazo ndetse n'uko umwana akura agenda arushaho gukandamara bityo rero umusarani ntutambuke neza bityo rero bikaba byagutera ikibazo cyo kugira impatwe. Ariko hari ibintu bakora mu gihe batwite bikaba byabarinda kino kibazo harimo kurya imboga n'imbuto ku bwinshi, kunywa amazi menshi, gukora imyitozo ngororamubiri, kwirinda ibiryo bikomeye bishobora gutera kino kibazo ndetse no kugana kwa muganga mu gihe kino kibazo kimaranye iminsi. Muri rusange hari n'ibintu abantu bose bashobora gukora bikabarinda kino kibazo cyo kwituma impatwe ndetse bagatandukana nacyo burundu. Mu ibyo bintu bashobora gukora harimo kurya ibiryo birimo imboga n'imbuto ndetse no kurya ibiryo byoroshye birimo amasosi. Kunywa amazi menshi nabyo ni mu bintu byafasha kwirinda impatwe. Gukora imyitozo ngororamubiri nabyo ni mu bintu byafasha kwirinda kugira gahunda yo kujya ku musarani ntugiye mu kavuyo. Kwirinda ibiribwa bishobora kugutera kino kibazo ndetse no gukoresha imiti no kwirinda gukoresha imiti ivura buno burwayi igihe cyose waburwaye no kwirinda stress ni mu bintu byagufasha kwivura uburwayi bw'impatwe. Wakora subscribe kuri channel Ubuzima Info TV ibiganiro byacu bihoraho.